tabazi ngishyamba ginzitane ngatabazi ni dat niki kikunde cyesheje ngarizwa numubabaro nazi neza icyumishiye mu kiganza cyawe isimbi none se no kuvuga ngo ikintu bahagumise nibaza sibyo uririmba gospel uririmba gospel ubundi bitari gospel bari ibiki bitari gospel bari ibiki babyita sekira sekira nibeshi oya byanze bikunze abahanzi rimwe muba mubizi najya ngo numva bitandukanye ubuse nta ndirimba sekira uzi Oya, ikintu kiba gihari nk'umuhanzi. Umuhanzi kuririmba nakeka ntari mite bigira. Naje. Impamvu kandi byanze bikunze hari indirimbo wabuze. Cyangwa uririmbye sekira wabakoze icyaha. Oya, nacyaha kirimo. Nyine nako akatunyurusha nyine tukavuga ati umuhanzi wacu nyine arimo aragenda bizamo neza. Nta kibazo wakadukubita ko wabuze nyine. Kahera. Aya ntago kabura. Kaniyo Bosco. Aha, twagiye. Muvandimwe wanjye twasangiye ubuto. Ntago bisa neza. Ah, nawe birangiye yes. Urumva nakubukurura neza. Oya, ihangane n'ukuri. Muvandimwe wanjye twasangiye ubuto. Ariko nyumukarengu kambera gito. Dore nkwandikiye uru rwandiko icyo ngusaba ni ukurutekerezaho amakuru yanjye nakigenda ayawe yo nirirwa nyumva usibye nanjye nawe utayazi aha ndumva rero abadukurikiye namwe mugenda mumenya isimbi ni muntu ki ikindi rero isimbi twagira ngo tukubaze kuki wahisemo kuririmba gospel nuko mbikunda nuko mbikunda uri umwana w'umu batambyi se nagari mu batambyi o nyine ndabikunda ndanasenga watangiye kubikunda ufite nk'imyaka ingahe tangiye kubikunda ndi mutoya mfite nk'imyaka nk'icumi cyase nka cumi n'ibiri Wawa, hehe, tubwire mbese urugendo rwavuga ngo narabikunze byaturutse hana. Kuko kwisanga kuvuga ngo uraje gutya nahise mbikunda hari inzira byaciyemo kugira ngo bikunde. Niyo mpamvu nari nkubaje ati umwana w'umu batambye. Byahereye mu rusengero. Nkabona nyine abantu baririmbye nkabona ndabikunze nanjye njya muri korali. Bizamuka nyine gutyo bizamuka mbikunde. Be wabanje muri korali. Korali uracyayirimo cyangwa wayivuyemo ndacyayirimo ni korali bita ngo iki Sauti Ewan ubwo cacanye wahita ngo iki urusengero Petesida Holy Church Petesida ruherereye hagana he hari mu gakinjiro kwa Rugamba mu gakinjiro kwa Rugamba none se ikindi ngira ngo nibaze harya mugira amajwi urimba mu ijuru ryakangahe na kenshi ntabwo nkunda kujya muri kuri mikoro ariko ndirimba irya mbere akenshi irya mbere ni ryo bita ngo iki ay simbi rwose noya bitubwira uvuga ngo ijwi irya mbere ni irihe abantu utabivuga abantu ari gucishamo uya ufata mikoro neza ariko uyifata ntabwo nkunda kubijyamo cyane kujyamo nyine mpagarara ku murongo wa mbere ariko nkunda kujya kuri mikoro ntabwo no kujya kuri mikoro icyo cyo ni kimwe none no kuvuga ngo sibyo hari iyo bavuga ngo amajwi ni ijwi rya mbere ni tenoro naruto ni soprano ni irihe muri ayo iryo ari ryo ryose ndagerageza none se kuvuga ngo ryose uragerageza ni ukuvuga ngo se oya umuntu arimbaga amajwi atandukanye ni rusuferi yabaye shitani niwe arimbaga amajwi arindwi wowe nawe rero sinzi utubwira nyine niba uvuga nawe uri nkavuga ngo amajwi yose uragenda ok ndirimba ngiye rimwe ntabwo ryo yose mpfa kugenda ok ngaha dukubita kandi karirimbo none uririmbira mu ijwi iryo rya mbere
ndyumve ko ari rya mbere koko ubita kahera abyanze bikunze guse na marepeti ubwo nubega gukora repetition oya none se ubukintu ngema ngira ngo hano ikintu gikemuke sibyo CB Entertainment ikeneye guteza imbere abahanzi bakizamuka inaye ntumbero yacu dufite nuguvuga ngo abantu bari hano bari kukubona avuga ati twe turashaka adukonvenke atwemeze naye nagira ngo rewemeze abantu bemeze babibone aya rwose ndo kubitekereza ahubwo inshuro nyinshi ahubwo bidukorere tuzabuririyera ahubwo nta ndirimbo zawe ugira ku giti cyawe ntazo ngo uraririmba iyo muri korari iyo muriruka kurepeta ni iyihe nyinshi none se nta zindi ndirimbo za gospel z'abandi bantu zibasi ngo ari dukubitira twagiye tugiye gukubita sibayari nta kibazo nta kibazo oya nahawe ijambo wowe dukubitire nta kibazo twe turategereje abafana bawe twe turimo turareba baracyategereje urugamba rugeze mu mahina wari urwanyu ruhereye mu misi iminwa y'abadukwenaga warayicakekesheje uravuga urugamba rugeze mu mahina wari urwanyu ruhereye mu misi iminwa y'abadukwenaga warayicakekesheje uravuga nanjye nahawe ijambo ko byemewe na nyiri ijambo nanjye nahawe ijambo ko byemewe na nyiri ijambo umutima wanjye wawujuje amashimwe akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo aho byari bigoye waratabaye warakoze mana isimbi arakoze cyane rero isimbi mbese intumbero zawe urumva ari izihe nyine kuza mu muziki aka kanya urumva nyine nizo ntumbero ufite intumbero mfite nizo kuza kuririmba indirimbo z'imana zihugura abantu zinahumuriza imitima y'abantu simbura urugendo ntabwo rworoshye rwo mu muziki abantu babibonye babonye uko bimeze komenti zizatangwa bavuga ati si uyu muntu murabona bimeze bite nawe feedback uzagenda uyibona icyo wenda nasorezaho wadukubita kandi karirimbo kamwe konyine ubundi abantu bakajya hehe kuri CB Entertainment bakajya badukurikirana ibiganiro byacu uko bwije n'uko bukeye bagatubwira ese izi mpano turimo turazamura bimeze bite abantu bura nibo bajajinga bitewe n'uko babyumvishe twagiye kanyuma akandi kanyuma kari ko kose nta kibazo isimbi wacu turamwemera cyane isimbi akariko kose ariko nta kibazo turava muri sekira turajya muri sekira nako cyangwa turagoma muri gospel akorofure konyine k'indirimbo runaka rufure yonyine apana igitero ndimba Israel mbonyi okay.
ndimo gukurura nta kibazo yari yose nakora frengira ngo dusoreze nyetse tunasoza ugiye n'icyo usaba abantu babwata abantu banye rwose mu mwiki ndabasaba iki n'iki gutya ndamburiye ukuboko kuburinzi kuri wowe dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye Simbi ngaho rero gira icyo bisabira abari badukurikiye bari baguteze amaso n'amatwi ndabasaba ubufasha bwabo bwo kumfasha bakanshyigikira ubona ukeneye nyine kuba yakumva nyine iyi mpano turimo turazamura akeneye iyo support yo kuba bati namufasha kuba yakura indirimbo ibihangano bya bikagera hanze nyamuneka mufashe Isimbi murakoze rero turi kuri CB Entertainment naho ubutaha murakoze